kwizera kubeshaho neza umuntu atikomye umuntu numwe uri umukobwa uri umuhungu yoze se umukobwa nzashaka zava hehe umuhungu nzashaka zava hehe ukomeje gukiranuka aba fiance ba feke baraza bakubwira ati kugira ngo dukomezanye no kuturyamana warabyanze hamaze kugenda batatu hamaze kugenda bane bakubwira mwene ibyo bintu bipfuye urabyanga ugera igihe uri hafi gucogora uvuga utaharaho niko abandi babigenza oya tegereza imana niso nanubwo ari so gusa ni nasobukwe ntago izabura undi muhungu wayo cyangwa undi mukobwa wayo muzima izaza nikabahuza tegereza imana mwebwe mwese abategereje kugira neza ku imana mwebwe mwese muhagaze mu bihe bibishye bidasa nk'ibyo mukwiriye erega mukwiriye ibyiza mukiri mu isi yababaho kandi imana igihanagura amarira ku gihe cyayo imana igenyuranye ibihe komeza gusenga komeza gukiranuka komeza gutegereza imana utegereza neza y'imana kandi uyitegereze mu isi y'abazima ibyiza byose ugeze kubona hano mu isi burya nawe biragukwiriye kandi imana ni so imana ishimwe kudutije amagara mazima kugira ngo dushobore kuganira ijambo ry'Imana Imana ishimwe kuri kurinze ahuri reka dufatanye gusenga dusenga ubuntu bw'Imana bane natwe nongere nkubwire ngo ufite umufasha ugushoboza mu byo udashoboye reka twongere dusabe umwuka wera abane natwe abane nabarira muri kano kanya ahumuriza babuza babo atabare abarwaje kandi abakirize kuko byose arabishoboye reka dufatanye gusenga data mu izina rya Yesu nongere kugushimira ineza yawe ndagushimira urukundo rwawe rwinshi ndagushimira imbabazi zawe zirenze uko nzizi zirenze uko nazivuga zirenze kure izo twibwira ko twamenye zirenze kure izo tuzi kushobora kugirira abantu imbabazi zawe ziratangaje urukundo rwawe ntirurondoreka mwami rwongera uratubyutsa muri iki gitondo ataruko dukwiriye ataruko twarutaga abatashye ahubwo kubwa imigambi yawe igikomeje ku buzima bwacu turakwihaye rero ngwino uvugane natwe mwuka wera mwigisha uruta abandi bana natwe utwigishanye n'ubwoko bwawe ngwino udushoboze ibyo tutakwishoboza mwuka wera ndagutumira kugira ngo usange umutima ucitse intege ugaruye mu ibyiringiro usange umutima wibwira ngo ibyuru rugendo ntago nabishobora umwibutse ko ari wowe imbaragaze ari wowe mushoboza mwuka wera ngwino ubane natwe ubu Kristo Imana ishaka ntibwashoboka mwuka wera utadushoboje ntibwashoboka utari muri twebwe bana natwe twiyereke tugwiriza imbaraga dushoboze guhinduka abantu Imana yifuzaga ko tubabo mu minsi Imana idutije turi hano ku izi manura imbaraga mu buzima bw'warucitse intege wumva atabi bashije mushoboze mwigishe muhugure uzura mu buzima bwe kugira ngo bibashe ngwino twigishe rero kandi unaduhindure turushaho gusa uko Imana yifuza twambara imbaraga zo gutsinda ibya none utwuze mu ibyiringiro by'ikijambo ry'Imana rivuga ntiritubere inyuguti ntiritubere amagambo riduhindukira ubuzima ritubere nkaho Imana ivugana natwe duhagaze imbere dore ko imibiri yacu n'ubwenge bwacu bukunda kureba ibifatika ngwino ubihindure ibifatika uyu munsi wa none kuko ujye ubikora ngwino ubihindure ibyiringiro bizima ibyiringiro bidacuyuka ibyiringiro bidashira ngwino ibyubake mu buzima bw'abahungu bawe n'abakobwa bawe twongeye kuguha icyubahiro kubw'ineza yawe nyinshi n'ubuntu bwawe butarondoreka buri ku buzima bwacu uturindira aho bigaragara ko tutakarindiwe uduhera amahoro aho bigaragara ko isi itayafite uduhera gutekana aho bigaragara ko isi idatanze gutekana uri Imana iri muri twebwe erega waratubwiye ngo ntuzigere udusiga ngo uzabana natwe kugera ku mpera y'isi iryo sezerano rikomeje uraririnze yewe uzabana natwe ni koko ntuzigera udusiga n'umunsi wa rimwe kugeza igihe uzatuzamurira ukadushyira Kristo tukajya kubana n'Imana mu ijuru waradutunganyije rwose tudafite inenge tudafite umugayo tudafite umunkanyari namba igihe rero turimo tuganira ku magambo yawe muri uyu mwanya twiga icyo uvuga twifuza kukimenya rushaho kudutunganya rushaho kutuboneza muri kantu kose kataboneye mu buzima bwanjye wongera umpa imbaraga ndetse unarakamenyesha akataboneye mu buzima bw'abana bawe ubaha imbaraga kandi ubibamenyeshe urakoze cyubahiro cyose nikigarukire ni mu izina rya Yesu dusenze amen Imana ibahe umugisha ibagirire neza mwaramutse neza reka twongere tubashimire mwebwe tubana mu mwanya w'ijambo ry'Imana umwami Imana abiguhere umugisha akanya kose umara usoma ijambo ry'Imana usenga uterana muri ubu buryo duhawe n'Imana nagira ngo ngireko kagaburira umuntu wawe w'umwuka kandi ntago gapfa ubusa rero Imana ikugirire neza kuko ubiha agaciro reka dufatanye
amagambo y'Imana Imana yashyize ku mutima wanjye nifuza ko twaganiraho muri iki gitondo nayahaye umutwe uvuga ngo kwizera kubeshaho neza nta kintu ndabona muri iyi si mu byo twahawe kibeshaho neza nko kwizera hari umuntu avuga ngo amafaranga abeshaho neza ni koko amafaranga akemura ibintu byinshi hari umuntu avuga ngo gukundwa umuntu akazengurwa n'abantu bamushagaye kugira ababyeyi kugira umugabo n'umugore beza nabyo bibeshaho neza ibyo byose nibyo ariko nta kintu na kimwe cyabeshaho umuntu neza nko kwizera kuko ibyo byose tuvuga ni byiza pe ariko hari umuntu abigira hari igihe umuntu abibura hari igihe bicamo umuyaga hari igihe binyeganyezwa kubera ko nyine hano ni ku isi iyi si kabishwa nyine nazenguruka ni ku iteye ntago igira umusimamo ntago ifite imbaraga zo guhagarara ahantu hamwe ngo uvuge ngo iki narakibonye sinkigitakaje ukundi ni isi nyine nuko nguko imeze hari igihe rero ibi bishira bizavaho bigasimburwa n'ibidashira igihe tuzajya kubana n'Imana mu ijuru ikintu rero ntekereza ko ari cyiza kuruta ibindi cyatumubaho neza muri none navuze kuri situation urimo nibihe urimo gucamo bitandukanye dore ko isi ducisha mu bihe harimo ibigoye cyane harimo ibiteye ubwoba ariko reka nongere nkubwire ngo kwizera kubeshaho neza abantu n'ukuri bafite amahoro bafite igitwenge kidashira yes ntibivuga kutariraho gato ariko kwizera kukugarura vuba ushobora no gusoberwa ibaza mana ibise nibiki ndabigenza gute ariko kwizera kukongera kukakugarura nuko uvuga ngo umuntu ushobora kubaho neza muri none no umuntu ufite kwizera rero kwizera ni ikintu gifatika gituma abantu babaho neza kwizera si ibyo twitekerereje si ibyo twihimbira ntabwo ari imagination yacu oya kwizera bese gushingiye kuki gushingira ku mana niyo mpamvu gushobora kubeshaho umuntu neza kubera ko gushingiye wowe ntanyeganyero ntahinduka nta kimunanira ashobora byose abaho iteka yahozeho azahora rero uwo muntu dushingiraho kwizera kwacu niyo mpamvu dushobora kwizera kukadutunga tukabasha kubaho neza bitewe naho tugushingiye Imana yacu tugirire neza turasoma amagambo ari mu rwandiko rw'Abaheburayo ku gice cya 10 turareka ku murongo wa 35 tugeze ku murongo wa 39 ariko umurongo mbyuko nifuza kuvugaho ni 38 ariko nifuje kuvuga niyi yose kugira ngo nayo turebe icyo itubwira Imana yacu itugirire neza ndakoresha Bibiliya ijambo ry'Imana Abaheburayo rwandiko rw'Abaheburayo bamwe bavuga ku rwandiko na Paulo abandi bakavuga ko bitazwi neza ariko icyo ntacyo bidutwaye icyangombwa nuko umwuka wera yashimye ko bijya mu byanditswe cyangwa se mu byahumetswe n'Imana kugira ngo wowe nange bitugirire umumaro muri iki gihe twagize umugisha wo kuvukiramo Abaheburayo 10:35 haravuga ngo nuko rero kuvuga mushize amanga ntimukabitezukeho ndasoma muri Bibiliya ijambo ry'Imana nuko rero kuvuga mushize amanga ntimukabitezukeho kuko ari byo bizabahesha ingororano ikomeye gutezukura bizi no kugabanukirwa n'ahantu naringeze mu mbaraga nkongera nkaduhuka niba ariko navuga ni kinyarwanda gisa nkaho gikomeye ariko birumvikana kuvuga mushize amanga kuvuga dutinyutse dufite ibyiringiro tuvuga iby'Imana ivuga twiyemeje kuvuga imvugo y'Imana nubwo yabitandukanye na reality cyangwa itandukanye n'iby'amaso yacu areba ngo ibi bintu ntitukabitezukeho kuko ari byo bizabahesha ingororano ikomeye Bibiliya yera yaravuze ngo ntimuzate ubushize bw'ubwoba kuko bufite ingororano nagira ngo ubwire ko guhora uvuga imvugo y'Imana bifite ingororano yewe muri none biradukomeza biradushyigikira ndetse no mu bigingo ubuhoraho rero ibi bintu ngo ntukabitezuke kuvuga ushize amanga iyo umuntu avuga ibibi nibiteye ubwoba uzi ko atagira ubushize bw'amanga nyina atangira kugira ubwo bwoba bw'ibyo arimo yatura ariko iyo umuntu avugira mu mvugo y'Imana mu migambi y'Imana nicyo atekereza ko Imana yakabaye ivuga kuri iyo situation iyo ari cyahinduye amagambo ye uwo muntu ahorana ubushize bw'amanga reka tujye ku murongo wa 36 ngo icyo mukeneye ni ukwihangana kugira ngo mukore iby'Imana ibashakaho mubone kwegukana ibyo byasezeranye cyangwa se byasezeranyijwe ni ukuvuga ngo hari ikintu tuba dukeneye hagati aho ngaho ibyo twasezeranijwe n'Imana muri none cyangwa se mu bugingo buhoraho hari icyo dukwiye gukora igihe tutarabisingira cyangwa se tutarabihagaramo Bibiliya yatubwiye ngo icyo dukeneye ni ukwihangana kugira ngo dukore iby'Imana idushakaho tubone kwegukana ibyo yasezeranye hari ibintu Imana yasezeranye ariko igihe utarabyegukana mu by'Imana isezeranye harimo ibyahano harimo n'ibyo mu ijuru mu bugingo buhoraho rero iby'Imana yasezeranye igihe ntarabyegukana igihe utarabyegukana urasabwa kubaho gutya wihanganye kandi ukomeje gukora iby'Imana ishaka ubwo nibwo buryo umuntu ufite kwizera ategererezamo ubwo nibwo buryo umuntu wiyemeje kubeshwaho no kwizera ategererezamo arakomeza kwihangana kuko yasezeranye ntibeshye ikindi agakomeza gukora iby'Imana ishaka buri situation iguhiga ikugoye nuyigira muzajya wibaza ngo ariko se Imana irashaka ko nitwara gute muri ibi bintu
hanyuma icyo ngicyo Imana yifuza ko ari cyo wakwitwaramo aba ari cyo ukomeza gukora n'igihe byaba bikubihiye bitajyanye n'amarangamutima yawe bitajyanye n'aya mipango yindi tujya dushyiramo yo kwihimura yo kugira gute yo kuryama no kwiyorosa uzajya uhitamo gukora icyo Imana ishaka kuko kiri mu mutima wawe buryo ugitekereje uhita ukibona yewe wakibona utanabajije n'umuntu hari igihe twibaza ngo se ubu nakora iki se ubundi Imana ishaka ko nkora iki ariko najya ngubwira ngo urakizi ni bwa buryo bwiza wakomereza mu rugendo ni by'Imana ishaka hanyuma ku murongo wa 37 ngo ni nako ibyanditswe bivuga biti hasigaye akanya gato ndetse ni gato cyane maze ugomba kuza azaza ntazatinda ni nako ibyanditswe bivuga biti hasigaye akanya gato ndetse ni gato cyane maze ugomba kuza azaza ntazatinda uzi ko aka kanya gatoya bise na gato cyane karimo no kuza kumwami wa Yesu Kristo igihe Kristo azaza Bibiliya n'umwuka w'Imana n'inteko yo mwijuru bibyita kanya gato. Twebwe turavuga ngo birashaje n'abantu baseka ibyururugero bavuga ati ibyo bintu twasanze babivuga basogokuruza bacu barabisize namwe murabyadukanye mushyizeho urusaku rwinshi mugize gute ariko najya ngwenga inteko yo mwijuru umwuka w'Imana n'Imana na Kristo baravuga ngo hasigaye kanya gato. Ubwo ariyo mvugo bafite niyo natwe dufite uzaza ntazatinda. Hasigaye kanya gato akazaza gutwara itorero. Ubwo akanya ro kitwa gatoya bwo mwijuru bakita gatoya dukire kuba nkabiteguye. Ariko reka nongere nkubwire no kubyasezeranya bya hano mwisi uziko burya akanya ko gusingira iby'Imana yakugeneye ukiri hano mwisi uziko nako ari gatoya Imana ikita gatoya wowe gashobora kukubana umwaka 2, 5, 10 yewe na 20 ariko ijuru rikita gatoya rero ndimo ndakwigisha kuvuga imvugo Imana ivugiramo bizaguha imbaraga no kuba hejuru y'ibihe Imana yacu itugirire neza hanyuma ku murongo wa 38 ngo umuntu ntunganiye umuntu ntunganiye cyangwa se umukiranutsi nkuko Bibiliya yera ivuga umuntu ntunganiye azabeshwaho no kunyizera ariko nasubira inyuma sinzamwishimira umuntu ntunganiye uziko Imana ifite abantu bayitunganiye batunganyijwe n'amaraso ya Kristo bakomeje urugendo rwo kwifuza kurushaho gusa n'Imana bafite inzara n'inyota byo gukiranuka nkuko twabivuzeho ubushize umuntu ntunganiye azabeshwaho no kunyizera umuntu utunganiye Imana ari uwo mu Rwanda ari uwo muri Amerika ari uwo kuri Paul Nord cyangwa iyo hepfo ari uwo mu cyaro cyahehe umuntu utunganiye Imana batunzwe n'ikintu gisa kimeze kimwe cyitwa kwizera Imana umuntu ntunganiye azabeshwaho no kunyizera ariko nasubira inyuma sinzamwishimira Bibiliya yari kavuga ngo umukiranutsi wanjye azabeshwaho no kwizera nyamara nasubira inyuma umutima wanjye ntuzamwishimira kwizera ntagara akantu gaciriritse nongera ngo ngo kwizera nta nubwo ari n'ubuswa Kwizera si ugufunga amaso kuri reality niba ikintu ari kibi amaso yanjye arakibona ko ari kibi ariko kwizera kurambwira ngo niba Uwiteka nyishimira na biriya bintu azabihindura azabana nanjye azahagarana nanjye uko niko kwizera kwizera si ugufunga amaso ku bibazo dufite kwizera ni ukwizera y'Imana ifite ubushobozi hejuru y'ibyo bibazo umuntu rero utunganiye Imana azabeshwaho no kuyizera nicyo kintu dufite cyatuma ushobora kubaho neza muri none tutitaye kubizakubaho mu myaka 10 tutitaye kubyo uhagazeho uyu munsi tutitaye kubidutegereje kuko isira nyeganyega kandi zakomeza kunyeganyega ariko umuntu ukiranuka umuntu Imana yita untunganiye ikintu kimutunze akabaho neza n'ukwizera ibi bintu birakora ibi bintu birashoboka umuntu mw'inshuti yange rimwe yarambajije arambwira ariko ugiye ikibazo ubwo hari ikibazo gira yego ntitwegeranye cyane we niyo tuza kuba twegeranye cyane bimwe yari kuba yarabiwerebesheje amaso arambwira ati ugiye ugira ikibazo wowe ibyawe byaratunganye Imana Imana yarakuryohereje yaguhaye ibintu byose byiza niyo mpamvu yirwe tubwira biriya bintu oya ntabwo mvuga kubwa ibyo ndeba mvuga kubwa ibyo nizera ntabwo tugenda tureba kubigaragara oya dutunzwe no kwizera kwizera yo gutuma umuntu abaho neza akizera Imana iri kumwe nawe akizera iby'Imana ivuga kuko inzira z'Imana ziratangaje yewe hari n'igihe tutazumva ariko umuntu ufite kwizera azabaho neza wagize umugisha urakizwa uha Kristo ubuzima bwawe wamwizeye utaramubonye igorogota ntiwaruhari ntuzizi inkuru niba ari izukuri ijuru ryizeye utararibona n'ubundi watangira urugendo rwo kwizera rero wirutereka hasi wibishyira hagati ngo wizere bimwe hanyuma ibindi hagatanga habinanira waruzi ko akenshi bituriza ari byo twizerera hano ku isi waruzi ko ari byo byoroshye byoroheye Imana kuguha umugore byoroheye Imana kuguha umugabo byoroheye Imana kuguha urubyaro byoroheye Imana kugukiza agahinda byoroheye Imana kugukiza ubukene kuruta kugera ku mutima wawe uzi ko kugira ngo Imana igere ku mutima wawe ari cyo gitangaza kiruta ibindi wizere ko Kristo yabambwe ku bwawe wizere ko ijuru ririho utangire kubaho uryiteguye wizere ko umuriro uriho ukaba waracitse umuriro w'iteka kubwo imbabazi z'Imana icyo nicyo cyari gikome rero rwatangira urugendo rwo kwizera wibitereka hasi ngo ubeho uri umurakare uri umuntu uzaruhu kugeze
mu ijuru nasanze ibyo bintu ari ikinyoma cyuzuye. Amahoro Kristo atanga atangirira muri none. Ikindi ubugingo buhoraho tubutangirira muri none. Ariko ibyo bintu bishobokeye abahisemo gukomeza kwizera, gufata imvugo y'Imana bakayigira iyabo. Uko Imana ireba ibintu bagahitamo kubireba muri ubwo buryo. Umurongo wa 39 uravuga ngo twe rero ntituri mu basubira inyuma bakajya kurimbuka, ahubwo turi mu bizeye Imana bakazegukana ubugingo. Ndifuza ko we nanjye dufatanya uru rugendo tukajya tuvuga igitondo n'umugoroba ngo twebwe rero ntago turi mu bantu basubira inyuma bakajya kurimbuka. Oya, haba kurimbuka kwiteka, haba kurimburwa n'ibyahanga bya bibazo bitandukanye bitugeraho. Oya, ntago turi mu bantu basubira inyuma ngo bajye kurimbuka. Erega hari abantu batararimbuka mu bugingo byo kurimbuka kwiteka, ariko barimbukiye intahanga. Ubuzima bwabaye detrui bwarapfuye kubera kubura kwizera, kubera ko Imana bagendana bataza ubugari bwayo n'ubushobozi bwayo, cyane cyane ko inzira ikoreramo inshuro nyinshi zidusoba. Ariko reka dufatanye muri iki gitondo, nge nawe tuvuge ngo twebwe rero ntago turi mu basubira inyuma bakajya kurimbuka, ahubwo turi mu bizeye Imana bakazegukana n'ubugingo buhoraho. Ntabwo tugarukira intahanga, iby'ubugingo turabikomeje, tuzajya kubana n'Imana mu ijuru, ariko nta nubwo tugiye kuba dupfuye ngo mbe mbayeho n'Imana intije imyaka 30 hano imbere yanjye hejuru iyo mfite, cyangwa intije 40 cyangwa 50 ngo mbe mbayeho ndi umupfu ntegereje kuzatabarwa ku munsi w'imperuka, cyangwa se kuzatabarwa igihe nzaba mvuye muri uyu mubiri. Muri uyu mubiri nshuti z'Imana nituvamo, ibyo tubikiye hariya mu ijuru ni ibintu ntabwo byageranywa n'ibintu by'inahanga, ntibigeranywa n'amazu n'amamodoka, ntibigeranywa no gushaka no kubyara, ariko ibyo ngibyo nabyo urabikwiriye muri none kandi Imana irabifite. Ariko hagati aho nga utarahagara mu by'Imana isezeranya, utarahagara mu byo wizeye, baho wipfa. Umukiranutsi abeshwaho no kwizera, nicyo kintu Imana yavuze ngo umukiranutsi azabeshwaho no kwizera. Ntabwo yigeze avuga ngo azajyaho uko byaciyemo, yewe ntabwo yavuze ngo azabeshwaho n'amasengesho menshi nubwo ari meza. Impamvu mbivuga, nasanze hari abantu basenga batizeye, yewe no muri Bibiliya birimo. Muri buka igihe itorero ryasengeraga Petero kugira ngo nawe ntapfe, nawe ntiyicwe, nawe Herode ntamwice, igihe ngo yahingutse umukozi wo mu rugo rwavuze ati reka ni marayika we, ni nkaho akavuze ati mva siwe acyakora ni marayika wa Petero, kuko imirimo y'Imana imwe turayizi, ariko ibyo gukura umuntu muri gereza uraye ari bupfe ibintu turabibona. Nagira ngo najye ngo twongere twizere Imana. Uziko n'umuntu ashobora gukorera Imana ariko atayizera, nkabanye babwira nkuko nguko, ariko njye w'ibingonga nkavuga Imana byarananiranye. Oya, ntibyananiranye, ni Imana y'amaboko, ni Imana ishobora byose. Niyo mpamvu yavuze ngo umuntu wizera cyangwa untunganiye azabeshwaho no kwizera, nta kindi. Mukiranutsi azabeshwaho no kwizera. Reka rero dufatanye uru rugendo tuvuge ngo ntituri mu bantu basubira inyuma bakajya kurimbuka, ahubwo turi mu bizeye Imana bakazegukana ubugingo. Ndagira ngo wongere wibyutse, sinzi ibikurambitse hasi, ariko wongere wibyutse uvuga ngo hamwe n'Imana birashoboka. Sinkubwira kwizera imbaraga zawe, hari igihe imbwa bitubivuga byo kwizera Imana umuntu agahita yerekeza ku maso ku muntu abona runaka byazacamo, uko ni ukwibeshya gukomeye. Oya, hari igihe akenshi aho dushaka kuzabicisha atari naho bica, ariko ibyiringiro byawe n'ubutabazi bwawe bishingire ku Mana, ntubishingire ku kintu na kimwe na kimwe na kimwe. Ab'imbaraga zawe, ab'ubwiza bwawe, ab'amafaranga yawe, ab'abene wanyu wibishingiraho, yewe habe n'abo mwashakanye wibishingiraho, bishingire ku Uwiteka. Uwiteka azakoresha kimwe muri ibyo ngibyo, azakoresha n'ibindi utigeze utekereza kugira ngo ubutabazi asezeranya bugere ku buzima bwawe. Mana yacu tugirire neza. Dore rero igituma umukiranutsi agomba kubeshwaho no kwizera, nuko ibyo abasha kurebesha amaso bihabanye n'iby'Imana imusezeranya. Umuntu akaba ahagaze uyu munsi mu bintu bitandukanye n'iby'Imana imusezeranya. Rero igihe umukiranutsi akuye amaso ku by'Imana imusezeranya akabirebesha ahangaha ahahagaze, arabihirwa pe, akabihirwa Imana bakabana ari umurakari. Hari abakristo benshi babaye abarakari, avuga ati mba sinakuvaho nta n'ahandi najya, ariko yahindutse umurakari. Oya, Imana ikugarukeho muri iki gitondo, yongere kubwira ko icyo yakubwiye burya kizagutunga, si ibyo uhagazemo, si ibyo ureba, ahubwo yakugeneye kubeshwaho no kwizera kugira ngo ubashe kubaho neza. Imana yacu tugirire neza. Mu Bikorinto bakabiri kane 13 ntabwo turi buhasome, haravuga ngo turizera nicyo gituma tuvuga. Ese amaso aba yapfuye? Ese tuba twabaye bamwe muri babandi bafite ubumuga bwo kutareba? Oya, bari abantu bashobora kukurusha no kwizera, bakakurusha no kubona ibintu. Si ikibazo cya yamaso, yamaso yakoresha icyo yagenewe, ariko ubuzima bwawe nibubeshweho no kwizera. Si ibyo tureba, nta nubwo tuvuga bitewe n'ibyo tureba. Turizeye nicyo gituma tuvuga. Iyo umuntu abayeho muri ubu buryo, iteka imvugo ye inyuranya na situasiyo arimo,
shuti z'Imana. Bashobora kuvuga ati iki kintu cyarananiranye, uyu murwayi n'uwo gupfa, uyu mwana wawe ni umuswa mu ishuri ni hanyuma y'abandi, wowe iyo mvugo wiyifata wiyifata wiyigira iyawe. Turizera, nicyo gituma tuvuga ibyo wizeye byiza bizava aho hantu no muri iyo situation, bari byo ugira imvugo yawe. Mana yacu itugirire neza. Hari igihe tumara umwanya mu kibazo cyangwa se muri situation runaka, tumara amajoro turimo dutekereza Imana izacisha. Sinzi niba mwebwe bitajya bibabaho cyangwa se murabanyamwuka cyane ntibibabaho. Bimwe mu bintu bigoye kandi birushya umutima ni ukumara umwanya umuntu arimo yibaza ati kuba Imana izabikora gute. Iyo hari igihe nanjye mbikora nkamara umwanya nk'iki kintu cyazavahe byazashoboka bite, kubw'amahirwe ngaruka vuba. Shuti y'Imana, uzi kuvunika umutima wibaza ngo si Imana izacisha, si uyu muntu yakira, si ubu yakizwa, ese ibi bintu byashoboka, ese umubiri wanjye wakira wageze ahangaha, ese iyi situation naza yivamo. None kamara amasaha wibaza byagenda gutya, haraho kanaka ngize gutya, haraho mbonye ubu buryo, inzira zacu tukazisanga. Hanyuma Uwiteka yaratubwiye ngo inzira ze zitandukanye n'izacu, kure nta n'amahuriro. Rero wivunika ngo uvune umutima wawe wibaza aho bizaca, ahubwo gwiza kwizera, ukomeze urugendo, ukomeze ukore iby'Imana ishaka. Imana yaravuze muhanuzi bwa Yesaya 55:8-9, Yesaya 55:8-9. Imana yarabyivugiye ko wimara umwanya mu nzira ushakisha inzira, kuko inzira zawe zitandukanye n'izayo. Reka dusome Yesaya 55:8-9. Ngo rega ibyo nibwira sibyo mwibwira, kandi inzira zanyu si zimwe n'izanjye, niko Uwiteka avuga. Nk'uko ijuru risumba isi, niko inzira zanyu zisumba, niko inzira zanjye zisumba izanyu, nibyo nibwira bisumba ibyo mwibwira. Uziko ishuro nyinshi tumara umwanya dushaka kuringaniza ibyo twibwira n'ibyo yibwira. Utuzira utuyira twanjye dukeya nka Hortense, nkaba nifuza kuturinganiza n'utw'Imana. Ayiwe, n'umuruho ukuramo n'imvune no kurushaho kubihirwa n'iyo situation uhagaze, nicyo cyonyine uzakuramo. Uwiteka arimo arakubwira ngo erega ibyo nibwira si ibyo mwibwira, kandi inzira zanyu si zimwe n'izanjye, niko Uwiteka avuga. Nk'uko ijuru risumba isi, niko inzira zanjye zisumba izanyu, nibyo nibwira bisumba ibyo mwibwira. Twigware muri aya makosa yo kurara amajoro twibaza uko bizagenda, uwo mwanya ahubwo ushyiremo ijambo ry'Imana kugira ngo kwizera kwawe kurusheho kuzamuka. Uhembuze ibyiringiro muri wowe, uko azabigenza arakuzi. Inzira ze zitandukanye n'izacu, ibyo yibwira bitandukanye n'ibyo twibwira, ibyacu n'ibigufi cyane. Hari umusore wari inshuti yanjye wakoreraga mu cyaro ahantu hamwe mu myaka myinshi yatambutse, nanjye ntagiye gukorera mu cyaro, akajya ambwira aho handi yakoreraga, akambwira ati ubukona nigeze igihe cyo kurambagiza muri iki cyaro, koko nzakura hehe umugeni? Nanjye nkambwira amagambo, humura, Imana ifite ukuntu ibigenza, ishobora gucisha umuntu inaha ngaha mu mpamvu tutazi z'akazi, zo gusura umuryango, impamvu tutazi tutamenya, hanyuma Imana igacisha umuntu aho ngaho, hanyuma ko azabona umugeni. Wikomeze kubwira ngo aba banyacyaro ko mana tudahuye nabyo bizagenda bite? Yo, Imana ntigibura kugira, kandi koko yarabikoze. Umuntu yavuye iyo atari no mu kino gihugu yicisha aho ngaho muri ONG hamaze iminsi mitoya, umugenda araboneka. Ntabwo ukeneye gucira Imana inzira, nta nubwo ukeneye kujya ahantu runaka ngo ahangaha reka ngende ubwo ngeze mu mujyi ngende ndebe neza nibwo biza. Imana ifite inzira ibihumbi igira uko ibigenza, kandi inzira zayo zitandukanye n'izacu, nibyo twibwira n'ibigufi cyane. Iki kigereranyo umuhanuzi Yesaya yakoresheje nuko ariyo mvugo yabasha kuvuga ngo nk'uko ijuru risumba isi, niko inzira zanyu zisumba izanyu, nicyo kigereranyo kinini cyashobokaga kuvuga. Nk'uko ijuru risumba isi, niko inzira zanjye zisumba izanyu, nibyo nibwira bisumba ibyo mwibwira. Nongera nkubwira ngo ikintu kizakubeshaho neza muri iyi si, mu minsi Imana igutije, ni ukwizera. Kwizera gutuma umuntu abaho neza, afite amahoro, adatwarwa n'imiyaga y'iyi si. Reka tuvuge gatoya ku nkuru ya Mose. Mu kuva ibice bibiri, ndasoma umurongo wa gatatu, hanyuma dusimbuke tujye kuri gatanu kugeza ku icyenda. Igitabo cyo kuva ibice bibiri, gatatu, hanyuma dusimbuke dusome gatanu tugeze ku icyenda. Reka dusome kuri inkuru ya Mose gatoya, hanyuma yigishe ubuzima bwawe imikorere y'Imana itangaje. Ku murongo wa gatatu, ngo ananiwe guhora amuhisha, uyu ni mama wa Mose, ananiwe guhora amuhisha, amubohera akato gapfundikiye mu ntamyi, agasiga ibumba n'ubushishi, cyangwa se ibintu bifatira bimeze nka kore, agasinga ibumba n'ubushishi, ashyiramo uwo mwana, agashyira mu rufunzo rwo ku nkombe y'uruzi. Yarananiwe guhora amuhisha, wenda kana kanyuzagamo kakarira, ibindi nk'ibyo ngibyo. Ngo ananiwe guhora amuhisha, amubohera akato gapfunditse mu ntamyi, agasiga ibumba n'ubushishi, ashyiramo uwo mwana, agashyira mu rufunzo rwo ku nkombe y'uruzi. Ku murongo wa gatanu, umukobwa wa Farawo
amanurwa no kwiyuhagira mu ruzi abajabe bagenda genda ku nkombe y'uruzi abona kakato mu rufunzo atuma mujawe kukazana agapfunduye abonamo uwo mwana umwana ararira aramubabarira mu yandi magambo amugirira impuhwe imana ishyira impuhwe mu mutima w'umuntu ahara hutaruna zifite ngo umwana ararira aramubabarira atuye n'umwana w'abaheburayo mushiki we abaza umukobwa wa farao ati sinajya se murabizi mushiki we yari amukurikiye kugira ngo arebe ikiri bube kuri uwo mwana ngo mushiki we abaza umukobwa wa farao ati sinajya se kukuzanira umurera wo mu baheburayo kazi ngo amukurerere umukobwa wa farao aramusubiza ati nuko genda umunzanire umukobwa aragenda ahamagara nyina w'uwo mwana umukobwa wa farao aramubwira ati jyana uyu mwana umunderere nzaguhemba uwo mugore ajyana uwo mwana aramurera shuti y'Imana iyi nkuru wayikuruye ukayegeranya n'ibyo uhagazemo uyu munsi wa none nyina wa Mose abuze uko agira abana b'abahungu barimo kwicwa ananiwe guhora muhisha amezi atatu amubuhera kato amushyira ku mazi ngo ntiyarazi ni nkaho wavuga uti mva sindi mu mutange mu biganza by'abamwica sindi mu ndamwiyicire ariko reka nta ndatekereza ko atatekereza ko havamo ikintu kizima ariko y'Imana ihuza ibihe Imana ifite inzira zisumba izacu Imana ifite imitekerereze iruti yacu iyi Imana itaburu kwigira iyobora intambwe z'umukobwa wa farao ngo azire rimwe n'igihe akato karimo kaza azire rimwe n'igihe agatebo karimo kazira katariwe n'ingona zo muri niri ha kintu kiramubaho umuraba utaraza mwishinga mwihutane imana ipimanya ibihe ipimanya intambwe z'uyu mukobwa wa farao neza bihura hamwe naha kakebo kari kageze arangije ateza impuhwe umutima w'umukobwa wa farao uziko atanamufasha yamuyobewe ngo yibwire ko undi mwana w'abanyagiputa arabizi neza ava ngo yo uyu ni umwana w'abaheburayo umwana w'abaheburayo arahishwa mu rugo rwa farao gute kandi aribo batanze itegeko ry'uko bagomba gupfa iyi imana iratangaje ubwo urumva izakuburira inzira izakuburira uburyo bwo kugutabara beshwa no kwizera na winjire mu bantu banezerwe hano ku isi imana yacu tugirire neza birahurirana neza hanyuma kwagura aravuga ati yo disi ni umwana w'abaheburayo amugirira impuhwe mushiki we nawe aba arahageze arambwa ati se nakuzanira nta kubaza ati se uyu nguye yakoraga icyahanga ese basabagambanye ese kuki umukobwa ari hano hafi na gahinja gahari ese ko mbana nawe ari umuheburayo kazi kuki nta hantu bihuriye ariko imana ibyo bintu byose irabisiba yisha gusohoza umugambi wayo ntizaburukwe kugenza hitamo kwizera inzira zayo mushiki wa Mose abarahageze avuga se nakuzanira umuheburayo kazi wakurerera uyu mwana ahita byemera imana numuntu w'umugome kajana wananiranye kuri nosi imana ishatse kunyuranya ibitekerezo bye ijoro rimwe yabikora iyi tarabikora nyine nuko itaragenda kubikora ariko ishatse kubikora yabikora nta situation yananiranye nta muntu wananiranye imbere y'Imana igenga byose itegeka isi n'ijuru umukobwa amubwiye ibyo ngibyo nkuzanira umurera aramwemereye baramuhamagaye bahamagaye nyina wa Mose icyambwira ikintu cyabaye mu mutima wa nyina wa Mose ntiyashoboraga kwitera hejuru ngo agaragaze ko ari umwana we ariko umutima we yewe we yaravuze ati mva mbonye imana ishobora byose umwana nari mutanze nk'uwamushyira mu rupfu kugira ngo apfe none umwana ndamugaruriwe hariho n'uburinzi hariho n'ibimutunga harimo no guhembwa harimo no kugirirwa neza harimo no kutongera kwikanga abashe kumwica ndamuguhaye mu nderere nuvuga ngo umwana yahindutse umwana w'umukobwa wa farao nyamara ari mararirwa na nyina aronswa na nyina arahabwa keya na nyina imana ifite inzira ibihumbi ikibazo Bibiliya turimo turagenda tuhindura amagambo asanzwe iyo kwizera kwadushizemo izi ngizi zihinduka inkuru shuti y'Imana icyampa mwuka wera akakugarukamo akongera agahembura kwizera mu buzima bwawe ukamenya ko Imana mugendana itameze nka so wanyu itameze nka data itameze nka imbaraga z'umugabo wanjye zagera n'Imana ishobora byose ibyisi byose biri mu kiganza cyayo n'abatuyisi bose bari mu kiganza cyayo nyina wa Mose aratekana arera umwana we Mose atungwa n'abakagombye kumwica umva imigambi y'Imana rimwe na rimwe irasetsa rimwe na rimwe iratangaza abakagombye kumwica nibo bamugaburira nibo bamutunze nibo bamugurira sererake na kigozi nibo bamwishyurira amashuri nibo bishyura umukozi witwa ko muhemba ari we witwa nyira abagombaga kumwica itegeko ntago ryari ryakuwe nta nubwo aba bantu bo kwa farao bari bihaninye nta nubwo umukobwa wa farao wenda yari yakijijwe cyangwa farao ngo akizwe imana ntizaburu kugenza shuti z'imana twebwe turi muri Kristo Yesu witereka kwizera hasi wikomera kubana n'ibintu bishiririye bibike nguvuga ngo nuko nguko nkaho imana ari ingome imana ni nyembabazi imana ni nyabuntu gusinzira zayo zitandukanye n'izacu n'imitekerereze yacu n'imigufi cyane ntitumenya aho icisha nuko igenza imana yacu tugirire neza iyi imana ihuza ihe ntabwo izananirwa kuguhuza n'ibigukwiriye
umunyakwizera ntabwo akangwa nibyo duhagaze mu uyu munsi. Umuntu utunzwe no kwizera, corona irahari, yes, ariko waruzi ko hari abantu babayeho neza muri corona uyu munsi, barahari. Isi irafunze, iranyeganyeye, ubukungu buranyeganyeje, ariko hari abantu babayeho neza. Imana ihuza ibihe, ntabwo tumenye uko igenza ibintu. Umuntu yakirira mu biganza byo washakaga kumwica. Imana yanyuranye indimi z'abantu bari bakugire na yewe no mu mugambi mubi Imana yagukuriramo ibyiza. Imana yacu tugirire neza. Mose arakura abikiwe agombaga kuba cyo. Ubwo si ibyo bintu Imana yahuje. Wageze ngo yobewe aho utuye. Iyobewe si bikuriza, iyobewe si bikugoye. Oya, hitamo kubeshwaho no kwizera. Kwizera gutuma abantu babaho neza. Bakora icyo basabwa gukora, bakomeza urugendo rwo gukiranuka, ntago baruretse, biteguye kuzabana n'Imana mu ijuru, ariko na hano mu isi babayeho. Babayeho. Baratekanye imitima yabo iguwe neza. Imana yacu tugirire neza. Mu bintu Imana yahisemo gukirisha abantu, harimo ibintu bimeze nk'ubupfapfa. Iri jambo ribaza ko murizi. Amwe mu magambo yaruhuye umutima wanjye muri Bibiliya ni aya ngaya. Bigatuma ntirirwa nshakisha inzira z'uko bizagenda n'aho bizaca. Kuko nasanga iteka ibyo ntekereza ko byacamo binyuranye n'aho Imana icisha. Urwandiko rwa mbere rw'Abikorinto, igice cya mbere, umurongo wa 21. Urwandiko rwa mbere rw'Abikorinto, igice cya mbere, umurongo wa 21. Icyampa amagambo turimo tuvugana akicara mu mutima wawe, akazaguherekeza. Kuko niba Imana igutije amagara, igutije ubuzima, uzahura n'ibintu byinshi muri iyi si. Ariko icyama ibintu bikicara mu mutima wawe, bikicara mu mutima wawe ubutazimuka, ukamenya ko uziko nibyo tuba twarakozemo amakosa. Imana ijye idukurira mu ibyiza iyo tugarutse, tugasaba imbabazi, tugahitamo kuyizera. Nshuti y'Imana, wikwiciraho iteka ngo ubeho ubihiwe, ubeho uri umurakare. Imana ifite amaboko, ifite imbaraga, ifite ubushobozi bwo gukoresha buri kintu icyo ari cyo cyose kugira ngo uyu muntu atabarwe. Nshuti y'Imana, umukiranutsi abeshwaho no kwizera. Nta kindi kintu kimubesha. Iyo umukiranutsi aretse kwizera, aba agiye kubaho nk'abadakiranuka, aba agiye kubaho abihiwe, yishwe n'ibyisha batizera n'ibyisha badafite Kristo. Uru rwandiko rwa mbere rw'Abikorinto, igice cya mbere, umurongo wa 21, haravuga ngo kuko ubwo ubwenge bw'Imana bwategetse ko ab'isi badaheshwa kumenya Imana n'ubwenge bw'isi. Imana yishimiye gukirisha abayizera ubupfu bw'ibibwirizwa. Kuko ubw'ubwenge bw'Imana bwategetse ko ab'isi badaheshwa kumenya Imana n'ubwenge bw'isi. Imana yishimiye gukirisha abayizera ubupfu bw'ibibwirizwa. Reka nsome no muri Bibiliya ijambo ry'Imana. Ngo Imana mu bwenge bwayo mu bwenge bwayo itangisha mu inama, itakugishamo inama, itagisha inama abakuru b'amadini ku isi n'abateoloje bahambaye. Mu bwenge bwayo, mu nama zayo, Imana mu bwenge bwayo ntiyakunze ko abantu bayimenya bayobowe n'ubwenge bwabo bwite. Rimwe na rimwe umuntu yagize bwinshi yanihuguye uzi ko ahubwo arushaho guhakana iby'Imana, Imana ikugirira ubuntu ukawera gusange. Ngo Imana mu bwenge bwayo ntiyakunze ko abantu bayimenya bayobowe n'ubwenge bwabo bwite, ahubwo yishimiye gukoresha ubupfu bw'ubutumwa tuvuga. Ni ubupfu ko nakubwira ngo izere kandi uri muri iyo situation. Ni ubupfu. Ni ubupfu ariko bugira umusaruro. Ni ubupfu bubyara ikintu kizima. Ngo ahubwo yishimiye gukoresha ubupfu bw'ubutumwa tuvuga kugira ngo ikize abemera Kristo. Ni ubupfu bw'ubutumwa tuvuga. Iyo tubwira umuntu ngo baho ukiranuka kandi si yatangaga ibintu bidakiranuka birimo n'inyungu, ukabwira umuntu ngo ibuze ibi, none se urumva atari ubupfu? Ariko ni ubupfu bukiza. Ni ubupfu bwaduhesheje agakiza, tubona ubugingo bw'iteka kuko twizeye ibintu tutabonye. Na n'uyu munsi ni ubupfu budukiza muri situasiyo zitandukanye mu myaka tumaze hano ku isi cyangwa se tuzahamara. Yishimiye gukoresha ubupfu bw'ubutumwa tuvuga kugira ngo ikize abemera Kristo. Yewe none unahura n'impaka, umuntu akubwira ati se ibyo bintu uvuga, mafakte na proof ibyo bintu uvuga, uzamubwira uti n'ubundi Imana yabyise ubupfu. Igihe uzagirwa ubuntu, umwuka w'Imana akawukoraho, ubwo bupfu nawe buzagukiza. Ni ubupfu bukiza. Rimwe na rimwe ntibaba ufite proof na fact, ariko mu mutima tuba tubizi ko hari ikintu Imana yakoze. Hari urugendo, hari ibintu tuba tuziranyeho, hari n'ibyo ibaranje gukora. Ubwacu kwibona twarababariwe, ubwacu kwibona twararetse ibyaha runaka, ubwo ni ubupfu bwadukijije budutera kwinyira ko n'ibindi bishoboka. Imana rero mu nama yayo, mu bwenge bwa, yishimiye gukoresha ubupfu bw'ubutumwa tuvuga kugira ngo ikize abemera Kristo. Uru rugendo ruzakubihira ubu bupfu nutabufata, ariko nubufata nyine buzaba ari ubupfu. Rimwe na rimwe yoroga kubusobanura, ariko bukubesheho unezerewe, bukubesheho uri umutsinzi, bukubesheho udaheranwa n'ibihe,
bikuhesha utekereje neza y'Imana n'igihe utayibona umwaka ushira uvuga uti ndategereje ibiri ushira uvuga uti mbiziranyeho nayo itanu ishira uvuga uti mbiziranyeho nayo sinzi ye sinzi n'uburyo sinzi naho izakura ariko icyo nzi nuko inkunda kandi nyitayo imfite imigabi myiza kuruta ama plans yose ibihumbi nakwigirira abantu bameze gutyo baguwe neza bazakomeza kugubwa neza kugeza bashoje iminsi yabo hano kwise mu bintu Imana ikirisha harimo ubupfu bw'ubutumwa tuvuga nimbi kubwira rimwe nari mu kazi umva bimeze nk'ubupfu hari umunsi kubw'ubuntu bw'Imana bizazuka muri wowe bikambara umubiri ukavuga uti burya bwa Pst Hortense yatubwiraga yewe bwageze aho burafatika njye nezerwa iyo mpuye n'abantu twatangiranye urugendo rw'agakiza kuva kera wagira amahirwe ugasanga aracyabihagazemo wagira amahirwe ugasanga hari ibibazo bimwe na bimwe byakemutse agumana n'umwami wagira amahirwe mukaganira mugasubiza amasi inyuma akavuga uti ariko buze ko byabindi Imana yaje kubikora bizabindi nabyo yarabikoze na byabindi nabyo yarabikoze na cyagiye kera byari ubupfu cyagiye kera twumvaga abakozi b'Imana bari mu gukabya cyagiye kera twavuga ko si byazaca hehe none byarahaciye mu migambi y'Imana birakoreka Imana yacu tugire neza zimwe mu ntambara zirimo ubupfu butangaje ni intambara Gideon yatsinzemo abamidiyani muri ya gahunda tugira yitwa umunsi wanjye turimo turiga mu gitabo cy'abacamanza tuzahagera muzahasoma aho Gideon yagiye kurwana intambara y'ubupfu pe umva uyisomye bavuga uti ubu ni ubupfu bw'ubupfayongo bw'ubupfu ariko imana ni imana igihe kimwe izakomeza kunyuranya ubwenge bwacu n'ubwiza bwacu n'ubuhangange bwacu kugira ngo twige gutungwa n'ubupfu niyo mpamvu rimwe na rimwe imipango yacu idacamo kugira ngo nyine twige gutungwa n'ubupfu ariko iyo twamaze kubwakira utangira gupanga no gukoresha iby'ubwenge bigakunda ubupfu butangaje Gideon yarabwemeye mu ntambara atsinda abamidiyani mu bacamaze igice cya karindwi ntabwo turi wasome uzahasome umva inama Uwiteka yamugiye zo kurwana intambara uzumve nawe unyumvire ubwo bupfu burimo bagomba gufata mu kuboko kumwe imuri n'ibintu byaka bagafata amakondera abandi barafite ibibindi kibindi nawe ikibindi deja nubwo wagitera umuntu ashobora no kugikwepa nako nticyakwica izo ngabo zose z'abamidiyani zari zuzuye kibaye nuko zanganaga ariko icyo bagomba kubikoresha nta nubwo ari kugitera we n'Imana yabwiye ati munaga umuriro mu batwike cyangwa ibibindi mugende mubitera aho bari ariko si uko byari bimeze Imana yarabwiye ngo murazunguze muri umbwire nawe ukuntu uri buzunguze urumuri rwaka ukavuza n'ikondera ugakubita n'ikibindi hasi hanyuma umwanzi wawe agapfa ni inama zirimo ubupfapfa ariko ubupfapfa bw'Imana niko gakiza kacu ubupfapfa bw'Imana niko gutabarwa kwacu ubupfapfa bw'Imana nibwo budutunze ntabwo ubwenge bwo mu ishuri uri bureke ikomeze wiguna minuze nanjye mbirimo nanabyifuza ariko nshuti y'Imana ubupfu bw'Imana nibumanuka ku buzima bwawe uzabusingire kandi ubuhagararemo ukomeze kwizera Imana tugendana ngaho nyumvira nawe izo nama z'intambara Imana ishimwe ko Gideon yazizeye nawe yashasabye Imana ibimenyetso byinshi inshuro nyinshi ariko ubwo bupfu barabukoresheje abamidiyani baramarana inzira zayo zitandukanye n'izacu kandi zirenga ibihumbi muri izo nzira zitandukanye nizo wibwira muri izo zirenga ibihumbi ntizaburamo iyikoreshamo kugira ngo ikugirire neza gusa izabirimo ubupfu umara iminsi utabyizera hanyuma igihe kimwe uvuga utari ko mana kuki natinze kukwizera uzi ko hari Imana igutabara ukagira isoni n'ikimwaro ukavuga uti ubu kuki natinze kukwizera kuki namaze igihe mburana nawe hitamo kwizera rero ejo Imana itazagutabara ukagira ikimwaro mu mubano ubanye nayo Imana yacu tugirire neza ubupfura bwa Gideon burasekeje n'uru rugamba batsinze urugamba bakubise ibibindi hasi bavugije amakondera bazunguje muri hari igihe umuntu abisomye kwizera kwa mushizemo akavuga ati zo ni inkuru nyine zo muri Bibiliya oya Imana iracyadukiza tutahanganye Imana iracyadukiriza mu bibi Imana iracyadutabarira mu nzira twakabaye dupfiramo Imana iracyabikora Imana iracyanyuranya indimi z'abantu bari bagambire kukugira nabi utabigizemo uruhare utanabimenye niyo wabimenye utagira icyo ubikora abantu baracyicara bavuga ati ejo tuzamupangira iki n'iki mu gitondo bakabyuka bavuguruza baracyapanga noneho bigashyirwa no mu bikorwa ariko ibyo byashyizwe mu bikorwa bikazavamo ibintu byiza ntabwo wabara abantu uyu munsi bafite ama business yabo kuko birukanwe mu kazi kandi bakirukanwamo barengana iryo joro birukanwe mu kazi nayo mezi bararize baravuga ati mana uratwanga n'utwitayo ntuzi ko tugira n'abana ariko uyu munsi ibyo bahagazemo binejeje kurutaho nshuti y'Imana iminsi yo gushoberwa Imana igivana mu ibyiza barakubwiye ngo indwara ntikira barakubwiye ngo situation ntigishoboka niba hamwe nawe ariko si Imana ishobora byose ikubwira ati inzira zanjye zitandukanye n'izawe ibyo wibwira nibigufi cyane ntaho bikuriye n'ibyo nibwira wahisemo kongera kubyutsa kwizera kwawe ese kwizera kuzanwa n'iki duhora tubivuga ni nacyo mvuga ngira ngo kuruta ibindi kuzanwa no kumva amagambo ya Kristo kwizera ufite uyu munsi kurangana n'ibyo wumva n'umwanya ubyumva
igihe cyose udashyizemo iby'Imana ivuga kwizera kwawe kuzareshya nuko imiyaga yo ku isi ireshya kuko imiyaga yo ku isi hori ivuga abagize ibyago n'amakuba ugahita nawe uvuga tubunange ndagiye ugahita uvuga tunange nuko nguko niko science ivuga niko abantu bavuga ndakwingize mu byo wumva nibyo werekeza amaso shyiramo n'iby'Imana ivuga by'Imana ivuga se tubikura he tubikura mu ijambo ryayo nta handi biva ikintu cyeguye ubuzima bwanjye byiringiro bikanyuzura ni kingi k'Imana ivuga hagaruko ibindi biba byamaze gukoreka huya ariko ikimana ivuga gitunga umuntu kikamubeshaho agakomeza urugendo mana yacu tugire neza reka tuvuge gatoya ku nkuru ya Yosefu watekereza gute ku inzira z'Imana zacishwa mu bibi ugirirwa n'abantu ibyo bintu wabihuza ute ku inzira z'Imana zisohoza ibyo uvuga n'imigambi yayo yahitamo kuzicisha mu bibi ugirirwa n'abantu inkuru ya Yosefu abantu benshi turayizi Eka some gusa ku itangiro 15 murongo 19 kugeza kwa 20 ahangaha Yosefu yarimo kurangiza urugendo isera amaze gupfa bakuru be bagira ubwoba baravuga ati haraho ubwo data apfuye ashobora ko ari we Yosefu yagiriraga n'ubwo amaze gupfa Yosefu azatwitura ibibi twamugiriye ako Yosefu yari imfura ariko ubwo bufura bora ntiyabuhoranye yagiye atozwa n'Imana ahinduka umuntu muzima ufite umutima utarwaye umva icyo Yosefu yabashubije ngo Yosefu arababwira ati mwitinya mbese ni mukimbo cy'Imana ubwo baje barira barakomeje barabeshya aba bagabo basaziye mu kinyoma barakomeje barabeshya kurya bari barabeshye se ngo umwana we yarapfuye nahanga bari mu kinyoma begeranyije inama babonye se amaze gupfa aravuga ati Yosefu azaduhinduka tu reka tumubeshye ko data hari ibyo yasize atubwiye kandi se nubundi Yosefu ni wamufunze amaso arimo gupfa ariko baravuga ati reka tumubeshye ko ari ibyo data yasize avuze ngaratubwiye ngo ntuziture abagaragu wawe ntuzabiture ibibi bakugiriye hanyuma Yosefu abasubiza ngo Yosefu arababwira ati mwitinya mbese ndi mu kimbo cy'Imana ku bwanyu mwari mushatse kungirira nabi ariko Imana yo yashakaga kubizanisha ibyiza kugira ngo isohoze ibi biriho none ikize abantu benshi urupfu mwitinya mbese ndi mu kimbo cy'Imana ku bwanyu mwari mushatse kungirira nabi ariko Imana yo yashakaga kubizanisha ibyiza kugira ngo isohoze ibi biriho none ikize abantu benshi urupfu reka mpite ngusaba n'umutima wawe urekure ubabarira abantu bakugiriye nabi ee baba bariri bari kuri bari kure wigira imvune y'ibibazo by'isi ngo ugere ko no kwirwa wikoreye abantu babwira Imana igukirize umutima igukize nkuko yakirije umutima wa Yosefu Yosefu yarabwiye ngo none sendi mu kimbo cy'Imana ku bwanyu mwashatse gukora ibibi ariko uwiteka bikuye mu ibyiza ibidusohoyemo muri none nibyo uwiteka yadukuriyemo nagira nkubwire ko ababi nibyo bakoze ku buzima bwawe Imana ntiyari isinziriye bihereze Kristo umutima wawe woroherwe ubabarira ukomeze urugendo kandi niwemera ko Imana igukiriza umutima uzabona ibyiza bizavamo hanyuma Imana yacu tugirire neza watekereza gute ukurikije inkuru ya Yosefu ko Imana ifite imbaraga zo gukura ibyiza mu bibi by'abantu icyo tumenyereye kenshi nuko Imana iburizamo ibibi ntibibi wowe ndimo navuga ibibi byasohoye umuntu akakwanga akanagupangira kandi ibyo yapanze bigashyirwa mu bikorwa ariko watekereza gute ko muri ibyo bikorwa bibi byashyizwe no mu ngiro uwiteka yagukurira mu ibyiza manira tangaje inzira zayo zitandukanye nizacu nicyo Yosefu yari yarasobanukiwe mwagambire kongirira nabi ariko Imana yabikuyemo ibibi yagwikuyemo ibyiza ibibi bigirirwa ubuzima bwe nubwo byaba byamaze gusohorwa nuhitamo kubeshaho no kwizera tegereza uzabona ibyiza bizava aho ngaho Imana yacu tugirire neza wongera wizere kubona ineza y'Imana mu isi y'ababaho mu isi y'abazima nkuko Dawidi yabivuze muri Zaburi ya 27 Dawidi yaravuze Zaburi ya 27 turasoma gusa ku murongo wa 13 ariko ngusabuze gusoma Zaburi yose iraryoshye aravuga ati nta kintu nzatinya Uwiteka niwe mutabazi wanjye umuntu yabasha kuntwara iki bavuga yuko Zaburi ashobora kuba yarandikiye rimwe na Zaburi ya 3 igihe yahungaga umwana we murumva uburyo bibishye uzi gukorerwa kudeta n'umwana wawe uzi guhunga ibyo bintu uzi uburyo bibishye ariko Dawidi yararamenye Imana Uwiteka n'umutabazi wanjye umuntu yabasha kongera gute Zaburi ya 27 iraryoshye ariko reka tuvuge iyi mirongo gusa ku murongo wa 13 na 14 aravuga ngo mba nararabye iyo ntizera ko nzareba kugira neza ku Uwiteka mu isi y'ababaho mba nararapfuye ngashira nkarangira umva icyamuramiraga n'icyamugaruraga nuko yizeraga kuzongera kureba kugira neza ku Uwiteka akiri muri iyi si yababaho impamvu ndimo ngarurira ibi bintu nuko abana b'Imana bamaze kubihirwa bategereje neza y'Imana mu bugingo buhoraho oya
ongera ugarura ibyiringiro mu bugingo buhoraho ibihari biraryoshye yewe ntukanabitakaze n'isegonda imwe ntugakora ikintu cyatuma unabitakaza ntugatinde no gutunga umwuka wawe ejo utazabura imbaraga zo gukomeza urugendo oya biraturabibikiwe ni ibyacu ariko nabyo turinda uko tugenda kugira ngo tuzabibemo ariko reka nongere nkubwire ongera wiringira imana mu isi yababaho muri none niko Dawidi yavuze mba nararabye mba narashizeho mu yandi magambo iyo ntizera ko nzareba kugira neza ku Uwiteka mu isi yababaho ese imana ntiyamugaruye yamugaruye ku ngoma imana izagutabara mutima ushobora kuvuga uterega ibyo mpagaze mu ntubize ni ibintu byarangiye nubwo byaba ari ibintu byarangira nagiye ngo ariko nyuma yaho ngo harundi munezero reba iruhande rwawe baza Uwiteka next step indi ntambwe ikurikira baza Uwiteka kugira ngo nkomeze kubaho kandi mbonere neza yawe mu isi y'abazima nkora iki gikurikira kuri ibi wita ko byarangiye kuko birashoboka ariko hindura wikwicwa nabyo ibyarangiye nyine byararangiye wikwemera gupfa umutima wawe nuvuga nko Dawidi yavuze ntegereje neza y'Imana mu isi y'abazima hari ibintu tubikiwe bitazakenerwa nitugera mu ijuru kubyara n'ibyinaha kurya neza no kwamaza umeza n'ibyinaha ngaha gushaka no gushakwa n'ibyinaha ngaha kandi Uwiteka bikugeneye inaha ngaha n'abatubaha Imana barabitunze ibyo byaguha umuneza gushira agahinda k'ibi ngibi byaha ngaha n'ibyinaha ntabwo ari ibyo mu ijuru n'ibindi ongera wizera ineza y'Imana mu isi y'abazima nasanze kugira ngo umuntu abashe kugundira iby'ubugingo no gukomeza urugendo yabihiwe hangaha n'iby'urugendo wo kuzaruhukira mu ijuru biramugora kuko icya mbere umutima winjiramo inzangano winjiramo kubihirwa winjiramo amashyari winjirwamo n'ibintu byinshi bituma n'iby'ubugingo buhora ashobora kubitakaza ariko y'Imana ikwitayeho ishobora kuguhereza ineza yayo ukiri mu isi y'abazima kwizera ngo tuma umuntu abaho neza muri none arakomeza Dawidi aravuga ku murongo wa 20 ngo kubga sorry ngo tegereza Uwiteka komera umutima wawe uhumure ujye utegereza Uwiteka umve inama nakugira ndimo ngana ku musozo tegereza Uwiteka kandi ukomere umutima wawe uhumure ujye utegereza Uwiteka yari amagambo ya Zaburi ni nkaho yari arimo kuyibwira umutima we yarawubwiraga Dawidi arimo araca mu bikomeye arimo arahunga wabaye umwanzi we kandi ubundi yari umwana we birakomeye abantu bamuvuyeho bamutuka baramutuka ayiwe abo yatwaraga afite icyubahiro barimo baramutuka ariko aribwira ibi ngibi ngo mba nararabye nuko ngo nubwo yahungaga ariko yari yizeye ko ineza y'Imana izamugaruka mba nararabye iyo ntizera ko nzareba kugira neza ku Uwiteka mu isi yababaho tegereza Uwiteka komera umutima wawe uhumure ujye utegereza Uwiteka reka ndangirize kuri iki ngiki hari abantu bakoze amakosa muri ubu buzima amakosa ibyaha ibintu bibi byazanye ingaruka nyinshi ku buzima bwabo uyu munsi bo mu mutima wabo biyimye andi mahirwe biyimye amahirwe akurikiraho biyimye amahirwe ya kabiri bamaze kwiciraho urubanza baravuga ngo byararangiye kurikije ukuntu nishi ibintu mu gihe cyashize naganiye n'umudamu umwe arimo arira yarakijijwe arakuntu nyine dukizwa dukererewe twaramaze kwangiza ibintu miryango n'ibintu twarabyishye ari ravuga ati sinzigera nibabarira nisha umuryango wanjye nisha urugo rwanjye nababaje abana banjye nababaje umuryango ubu koko maze iki muri iyi si urakimaze imana yaguhaye amahirwe yo kubimenya ukiriho ukiriho ukigenda emera amahirwe akurikiraho imana igihe abantu ushobora kubyica pe ukabyicira uretse uwo mudamu kwenda we yatinze no gukizwa hari n'igihe ubyica waramaze no gukizwa imana itandukanye natwe njye ushobora kureba nka kuvuga nti uwo ngo yarananiranye ariko imana siyo imana ni inyembabazi ibisimbi kubwira kugira ngo ushayire mu byaha ugweyo ndimo ndakubwira ngo niba waraguyeyo ongera wibyutse imana ni inyembabazi wivuga ngo ibi ngibi ni ingaruka z'ibyo nakoze umuntu yameze gutya buri kintu cyose cy'ikibazo kimubayeho yatavuga ngo ni ingaruka z'ibyo nakoze nibyo nakoze imana ni imana y'imbabazi ni imana y'amahirwe ya kenshi ongera nawe wakira ayo mahirwe yandi imana itanga kwizera kwa kubeshaho waturuna page y'ubuzima ukongera ukakomezanya n'imana y'imbabazi ni imana y'urukundo rwinshi reka nguhe urugero rw'inkuru ya Abraham inshuti y'Imana inshuti ariko ifite amakosa inshuti ifite amafuti nongere nkubwire ngo ibisimba ivugira simbibwira wowe uhagaze neza ubituvuga ngo ntacyo bitwaye uretse ko umuntu uhagaze neza ashobora kuvuga ngo ntacyo bitwaye none reka dushayisha umuntu
ubona kuho kose agatavuga ati ntacyo bitwa reka mbigemo nubundi buryo abahagaze kuri tangente abahagaze mu manegeka buryo nubundi ntaba ariho ibi ndimo nabibwira umuntu wananiwe kwibabarira wananiwe kwangira kwakira andi mahirwe Imana itanga wumva zabaho mu bibabaro yo kwishyura ibibi yakoze kuko ni Imana itamwumva ni Imana itamwakira ni Imana itambabarira oya umva makosa Abraham yakoze inshuti y'Imana mwitangira ibice 20 murongo wa kabiri tugeze ku wa kane ngo Abraham avuga Sara umugore wati ni mushiki wanje icyo ni ikinyoma si ikinyoma ni ikinyoma nibwo cyaba kivuzwa n'inshuti y'Imana cyitwa ikinyoma ngo ni mushiki wanje abimereke umwami w'Igerari atumira Sara aramujyana maze Imana ibonekera abimereke mu nzozi n'injoro iramubwira iti umeze nk'intumbi kubwa wa mugore wenze kuko afite umugabo Sara yavuze ko uyu ni musaza we Abraham yavuze ko yari mushiki we umuntu w'Imana Imana iramusanga mwi muri make yamufashe mu buryo bwitwaga ko bwemewe ku murongo wa kane ngo ariko abimereke yaratarambwegera kuvuga ngo bari batararyamana yaratarambwegera arayibaza ati abaza Imana ati mwami wakwica ishyanga nubwo rikiranuka Imana imusubiza mu nzozi iti koko nzi yuko ukoze ibyo ufite umutima ukiranutse kandi nanjye nakubujije kuncumuraho nicyo cyatumye ntagukundira kumukoraho noneho subiza uwo mugabo umugore we kuko ari umuhanuzi azagusabira ukarama ariko nutamumusubiza umenye yuko utazabura gupfana nabawe bose iki cyaha cya Abraham ntago cyoroshye ntabwo ari ikosa ryoroshye niwe nyirabayazana si umugabo nawe bavuga nyirabayazana niwe wabyiteje niwe byaturutseho yari kwemera umva ko twavuga twebwe abari muri Kristo Yesu kandi koko nibyo yari kuvuga ati ndemera mpfe ariko mvugishe ukuri ibindimo ndabibwira abantu banze kwakira amahirwe akurikiraho Imana itanga simba bibwira abahagaze neza nimukomeze mukiranuke mukomeze mutegereze Imana mukomeze mwihanganye shuti y'Imana ariko niba byarakubaye ukaburi hasi uyu munsi iyi Imana yasanze Abraham ikamugirira neza nawe yakugirira neza ndimo ndibaza iryo joro ko Abraham yaraye abashakanye n'abakundana murabizi tekeza gutwara umugore wawe ukabizi neza ko aryamye mu gituza cy'undi mugabo ese ubwo wasinzira kandi noneho bizi neza ko ari wowe wananiwe kwihangana ari wowe wanze kwemera gupfa ngo uvugishe ukuri wasinzira tekeza ko Abraham atasinziri ariko yamana y'imbabazi n'amahirwe ya kenshi isanga uwo mugabo mu nzozi yarambwa ati ubu rero ukureba ko nguko uri intumbi uyu mugore n'umukora aho urapfuye subiza uyu mugore uriya mugabo kuko ari umuhanuzi yarambwiye ko ari umuhanuzi azagusabira Abraham umuntege nkeya Abraham umukunanirwa umugore we aratwawe Abraham inshuti y'Imana umugore we aratwawe ariko yamana y'imbabazi ndakwinginze fata andi mahirwe wivuga ngo byararangiye fata andi mahirwe Imana itanga nongere nkubwire ngo simbivugira kugira ngo uhore hasi oya buryo cyane kiza cyonyine ko dukinguye umuryango kizana n'ibindi bihumbi abigeze kuba hasi bakongera kubyuka barabizi icyo byabasabye kurinda ubusabane bwawe n'Imana niki giciro kuko kubutakaza kugira ngo bugarure biravuna ariko niba waragize ibyago kaburi hasi uyu munsi akira amahirwe akurikiraho Imana itanga Imana yagiriye neza Abraham atabikwiriye muri kano kanya niyo Mana yawe ni Imana yakugirira neza kwizera kubeshaho neza muri none umwami Yesu aguhe umugisha reka ngusigire iri jambo Petero wa mbere rwandiko rwa mbere rwa Petero bice 3:15 mwebwe mwese abategereje kugira neza kw'Imana mwebwe mwese muhagaze mu bihe bibishye bidasa nk'ibyo mukwiriye erega mukwiriye ibyiza mukiri mu isi yababaho kandi Imana igihanagura amarira kugihe cyayo Imana igenyuranye ibihe komeza gusenga komeza gukiranuka komeza gutegereza Imana utegereza neza y'Imana kandi uyitegereze mu isi y'abazima ibyiza byose ugeze kubona hano mu isi burya nawe biragukwiriye kandi Imana ni so ntizabura kukugirira neza abamaze kwishyira akadomo kavuga ati burangiye kubyara wapi gushaka wapi oya niyitanga urubyaro irabizi yarabivuze ngo imbuto zinda n'ingorana atanga ni ibintu biryoshye atanga uri umukobwa uri umuhungu wibaze se umukobwa nzashaka zava hehe umuhungu nzashaka zava hehe ukomeje gukiranuka aba fiance ba feke baraza bakubwira ati kugira ngo dukomezanye no kuturyamana warabyanze hamaze kugenda batatu hamaze kugenda bane bakubwira mwene ibyo bintu bipfuye urabyanga ugera igihe uri hafi gucogora uvuga utaharaho niko abandi babigenza oya tegereza Imana ni so nanubwo ari so gusa ni na so bukwe ntago izabura undi muhungu wayo cyangwa undi mukobwa wayo muzima izazana ikabahuza tegereza Imana Petero wa mbere 3:15 ngo ahubwo mwubahe Kristo mu mitima yanyu kuko ari we mwami
mwubahe Kristo mu mitima yanyu kuko ari we mwami kandi mube mwiteguye iteka gusubiza umuntu wese wabaje impamvu z'ibyiringiro mufite hari giye bari umuntu kubaza impamvu wizera Kristo impamvu uvuga ko uzajya kubana n'Imana mwije hari n'igiye ari situation uvugana nayo nta muntu hari ibihe akaba ari byo bikubaza rero hora witeguye iteka gusubiza impamvu z'ibyiringiro byawe uzisubize ibihe urimo wivugisha usenga uzisubize ibitekerezo byawe giye byakugonze bimo kugira turutanse warasaze ibintu bizacamo uhorana impamvu z'ibyiringiro byawe zihorane hafi ngo kandi mbe mwiteguye iteka gusubiza umuntu wese wabaje impamvu z'ibyiringiro mufite ngo ariko mufite ubugwaneza kandi mwuba rekeraho kubihirwa gumana ubugwaneza komeza kubaha abantu komeza kubaha imana komeza gukunda komeza urugendo imana izakugirira neza mwisi y'abazima imana yashitugirire neza kwizera nicyo kintu cyonyine dufite gishobora gutuma tubaho neza reka dufatanye gusenga ndasaba umwuka w'Imana kugira ngo agusange ibyari byarahindutse amagambo umuntu yatangate mu banyajwi akavuga kuti bari abarivugira wasoma inkuru zo muri bibiliya akavuga kuti ibi ni ibyakera birashaje reka umwuka wera bigaruremo ubuzima uyu munsi wa none reka umwuka wera yambika ubuzima n'aya magambo maze kukubwira ntubyumva ari amagambo ubucogoye wumva nta gukira indwara Uwumva nta bundi buzima bunejeje bushoboka. Uwumva urugo rutakira, uwumva urubyaro rutakira, uwumva ubukene utavuvamo. Ugira wizere kugira neza kw'Imana, mwisi y'abazima. Imana ni umubyeyi, Imana ni inshuti. Kusinzira zayo harigeze ica mu biganza by'abagome. Kuko Yosefu ubutabazi bwe bwaciye mu biganza by'abagome, abavandimwe bamubereye abagome. Ariko Imana irimo imuganisha aho ishaka. Ariko bica mu migambi y'ababi. Imana ikabyemera bakamwanga bakamugurisha byahereye mu kumwanga buriye batamwanga ntibyari bizagira naho bamugurisha naho bavuga ko yapfuye ariko Imana ikoresha ibiganza by'abagome isohoza imigambi yabo ufite ubwoba bw'iki komeza kwizera komeza kugundira no kukurinda no kukugaburira kwizera kuravomererwa n'utakuvomerera uzagwisari hagati mu rugendo ntuzagira aho ugomba kugera mutakuvomerera kwizera uzakwitiranya no kwishingikiriza ku bintu wabonye no ku bantu bari iruhande rwawe abantu benshi bavunditse mu mutima nabavuga ngo kanaka ntiyangiriye atya ntiyangiriye atya ntiyamfashije mu bukwe ntiyamfashije igihe nari ngoye nta nubwo yarashinzwe kugufasha buri Yesu w'Imana yari yateganyije kwizera kubeshaho neza umuntu atikomye umuntu n'umwe niyo mpamvu Yosefu yaravuze ati mwahapangaga ibibi ariko Uwiteka yabakuriye yakuyemo ibyiza ntago ngiye kwishyiraho mu cyimbo cy'Imana ngo ngiye kubihoreraho oya shutima inzira z'Imana zigutabara izazicisha aho ishaka data tuguhaye icyubahiro tugushyize hejuru uratangaje inzira zawe ntago twazivuga ngo tuzirangize imirimo yawe iratangaje uburyo urwana intambara butandukanye n'ibyo tuzi n'ibyo tuba twateguye n'ibyo tuba twapanze mu mitwe yacu uburyo utabariramo butandukanye n'ubwo dutegereze aho kurira abantu kugira ngo bagirire neza bitandukanye naho twerekeje amaso tugarukiriza bugufi ibitekerezo byacu bikagarukira bugufi ari kuri Imana ihambaye ndakwinginze kugira ngo usange ubwoko bwawe usange umuhungu wawe n'umukobwa wawe hari ashobewe atibaza ko azabasha ibyuru rugendo atibaza ko azabona neza mu isi y'abazima atibaza ko nagakiza azagashobora atibaza ko yagira imbaraga zo gukiranuka n'ibindi byinshi birimo bihiga ubwoko bwawe ndakwinginze uwiteka mana nyiringa ongera ubabwire ko bishoboye ongera ubabwire ko bishaka bihindura ubuzima bireka kuba amagambo mwuka wera nshuti nziza usanga aba bahungu usanga aba bakobwa ongera ubegure ongera ukomeza intambwe zabo baryoherwe mu minsi bahagazemo erigiye tukurebyeho mu maso hacu haracya yatukurebyeho ipfunwe ridushiraho yatukurebyeho uruhanga rwacu rurakomera yatukurebyeho umunezero uratwuzura tugahinduka nk'abasinzi yatukurebyeho imvugo y'isi ntigera ku rurimi rwacu yatukurebyeho abantu bamunze umutima tukicara dutekanye tuzi neza ko ibyacu Imana ibigenga uri Imana ishobora byose uri Imana itangaje igihe hari inzara ikomeye mu bwoko bwawe umuntu zeravuze ngo ejo nk'iki gihe ngo ibyo kurya bizaba bigura amafaranga make abantu bageze ku rwego rwo kurya abana babo umuntu wakoreshaga ubwenge n'ubuhanga aravuga ati ibyo bintu ntibyashoboka nubwo Imana yakingura amadirishya y'ijuru n'imiryango y'ijuru ibyo bintu ntibyabaho ariko bwarakeye biraba hari situation nyinshi abana bawe bahagazemo bavuga ngo nubwo Imana ubwayo yamanuka ntibyashoboka
nyamara nturinda kumanuka ohereza ijambo ryawe rikadukiza rikadukura mu rupfu rikatubuza kwinjira mu mva zacu rikatwuzuza umunezero tugatekanira inahangaha tukagubwa neza imitima yacu gatekana tukarindwa tukaba amahoro masa tukarindirwa mu migambi mibi tukarindirwa mu bibi by'abantu tukabirindirwa mu bibi bya satani tukaba amahoro masa mu maso hacu hagacya twaca mu bihe bigoye twaca muri cya kibaya kitwa baka tukaba tuzi neza ko hari imisi uzavuza impundu hakurya Ongera ubyubake mu bana bawe babitakaje mwami. Ongera ubyubake mu bahungu bawe babitakaje. Bamaze iminsi bazenguruka hirya no hino. Bamwe bashakira ikigari bya kwanga bakajya mu mahanga bajya mu mahanga bikanga bakazenguruka. Uwiteka we ubutabazi bwawe ntago bituruka ku misozi y'abantu. Nta nubwo buturuka mu nama z'abantu. Ahana hariho hose wahatabarira umuntu wamugirira neza. Oh uwiteka we yereka abahungu bawe n'abana bawe. Barinde gucogora, barinde kunanirwa inahangaha kuko hari ibindi tubikiwe imbere bidashira by'ubugingo buhoraho. Nibacogorera inahangaha uzagaruka batagifite kwizera bambika imbaraga sanga umuntu wese ukeneye izo mbaraga sanga umuhungu wawe n'umukobwa we bendaga kunanirwa amaboko yabo yaracogoye bibwiraga yuko utabakunda bibwiraga yuko utanabitayeho bibwiraga yuko yububitayeho byari kuba bigenza ukundi basange ongera babwire ko inzira zawe zitandukanye n'izacu ongera babwire ko utari kure yabo abashize mu ibyiringiro batagifite imbaraga zo gusenga bavuga ngo nta n'impamvu yo gusenga ngo bibuko byakabaye ongera ubagarukeho umwami babwire ko ariho uvuganira nabo babwire ko ariho bakura imbaraga zo kudasitara nibakomeza ibyo bizeye bagakomeza kubyatura niho bakura imbaraga zo kudasitara urakoze papa mpesheje umugisha ubwoko bwawe bagirire neza abari umwanya mwami muri aka kanya k'ijambo ry'Imana subiza gusenga kose kuzamuka mu ndiba y'imitima yawe ihumure ryinshi ryuzure mu mitima yawe babashe gukomeza uru rugendo turavuga amahoro kuri iki gihugu turavuga kurindwa n'ubutabazi bwawe turavuga kugirirwa neza turavuga gukangwa kw'abakiranutsi mwami duhindukirize benshi ku bukiranutsi abatarakomenya ubiyereke abacogoye bagarure mwami muri uru rugendo urakoze cyubahiro cyose n'ikigarukire mu izina rya Yesu dusenze amen imana ibahe umugisha imana ibagirire neza murakoze